N'amakuru yagiye ababaza abagiye batandukanye bose bo hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda, mbega amakuru ateye ubwoba, mbega amakuru ateye agahinda. Ni ukuri abantu mugira inshuti, hariho inshuti nziza hakabaho n'inshuti mbi. Ni ukuri ibibaye kuri bano bageni biteye agahinda n'umubabaro byinshi. Rero urimo uragenda wibaza, nibyo tuje kugenda tubasobanurira kuri aya makuru harimo aragenda acicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, zaba izikorera hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse na hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Iyi nkuru yaciye igikuba hirya no hino hagiye hatandukanye. Mbese iyi nkuru yaba ari iyihe yongeye gushavuza abagiye batandukanye? Reka rero dutangire n'iyi nkuru yacu yagiye ibabaza abagiye batandukanye, naho mu gihugu cya Nigeria inkuru ikomeje kubabaza imitima ya benshi cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga. Ni inkuru y'umugabo n'umugore bapfiriye rimwe ubwo bari bamaze kurya ibiryo bazaniwe n'uwahoze akundana n'umusore, ubwo ni umu ex wiwe. Amakuru dukesha ibinyamakuru byo muri Uganda ndetse byo muri Nigeria ndetse na Ghana avuga ko nyuma y'iminsi ibiri abageni bakoze ubukwe mu rugo rwabo, habaye ibirori bya nyuma byo kwishimira urugo rwabo, ari nabyo uyu mukobwa wahoze akundana n'umusore yabasuyemo ndetse akajya mu gikoni akavugana n'uwari wateguye amafunguro, ubundi akagira uko abigenza. Muri ibi birori rero igihe cyo gufata amafunguro cyarageze, gusa ibyo kurya abageni bagombaga kurya byazanwe n'uyu mukobwa wahoze akundana n'uyu musore, ndetse umushinjacyaha yemeza ko ibi biryo byari byarozwe, ari nayo mpamvu aba bageni batangiye kuremba nyuma y'amasaha make ibirori bisoje, ndetse umunsi ntiwigeze unarenga kuko bose baje kuhita babura ubuzima n'umunsi utararangira. Mbega amarira, mbega agahinda n'umubabaro. Amakuru kandi avuga ko uyu mukobwa yahoze akundana n'umusore mu myaka 6 ishize, mbere y'uko umusore ashaka n'undi mukobwa, gusa ngo batandukanye mu buryo budasobanutse ku buryo umukobwa yahoraga yifuza ko yasubirana n'uwo musore w'inzozi ziwe. Mu mashusho akomeje kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye agaragaza aba bombi bapfuye, umugore n'umugabo bagiye gushyingurwa, ndetse bashyingurwa no mu mva imwe kuko bapfiriye umunsi umwe kandi bose bakundanaga urukundo rudasanzwe. N'ukuri ni inkuru ibabaje kandi iteye n'agahinda, irimo n'ubutumwa bwinshi cyane, kuko ni inkuru abantu bose barimo baragenda bahererekanya amashusho y'aba banyakwigendera ndetse n'amafoto yabo. Abantu benshi cyane barimo barabifuriza iruhuko ridashira kandi banihanganisha imiryango y'abasigaye. Hari nk'uwagize ati n'ukuri muri iki gihe niba koko ukundana n'umukobwa nawe ukundana n'umuhungu, niba mutandukanye mu mahoro, kuko nyine hari igihe kigera umuntu ntibikunde ko mwakundana ngo muzabane, ariko nyine niba ubona agiye gushinga ubundi buzima, rwose mwihanganire ureke kumuvutsa ubuzima. Ati rwose uyu mukobwa kino cyaha nikimuhama rwose agomba guhanwa n'amategeko, kuko ibintu yakoze ni ibintu biteye ubwoba, ni ibintu bibabaje kandi rwose bigomba no guhanirwa, kuko dore bano bantu bari bakiri batonya, bari bataribaruka. N'ukuri birababaje. Abantu benshi cyane barize bitewe n'iyi nkuru yica mugongo yumvikanye hano mu gihugu cya Nigeria. N'ukuri birababaje kandi biteye n'agahinda. Hari n'undi nawe wagize ati njyewe rwose iyi famiye narayikunze, nari nayitahiye ubukwe, ati byambabaje na n'ubu uko byakira byangoye. Hari n'undi nawe wagize ati koko reka atandukane n'uyu musore koko yari umusore mwiza cyane, ntabwo yari gukundana n'uyu ufite umutima w'ubunyamaswa. Ati rwose uyu musore no ku mafoto murabona ko yari umusore mwiza cyane, yari umusore
nawe umeze neza ufite umutima mwiza. Ati rero yavuka umutima wasanga yaravuze ati aho kugira ngo muhombe, aho kugira ngo mubure, twese twamuhomba. Rero abantu benshi cyane bakomeje kugenda bahererekanya amafoto, abandi bavuga ati mujye mwirinda aba ex mu gihe utandukanye n'umuntu, mujye kure. Ati rwose nyine ni ibitekerezo abantu bose bagize ubwoba bitewe n'uru rupfu rwababaje abagiye batandukanye. Rero natwe dusoreze hano n'iyi nkuru yacu, tuzakomeza kubakurikiranira ikizaba cyavuye mu bushinjacyaha nyine uyu mukobwa, niba icyaha kizaba cyaramuhamye cyangwa nyine yaratsinze urubanza. Tuzakomeza tuyubakurikiranire iby'iyi nkuru yagiye ishavuza abagiye batandukanye. Ikindi kandi mwibuke kuduha ibitekerezo byanyu, haba ari igishima ibyo dukora, haba ari n'ikitugira inama y'ibyo tugomba guhindura mu makuru tugenda tubagezaho umunsi ku munsi, kugira ngo noneho tujye tureba uko tubigenza. Ibyo mwashimwe tubihindure, tubikomeze, n'icyo mwashimye n'icyo mutashimye nacyo tugikuremo. Imana yo mu ijuru ibane namwe.